Yabuzi zina yitwa yitwa umwana w'imuhanda. Cyangwa ni gute bifatanye ndamutso.
kugira adicyo nzi n'ikimwe n'inganda yero cya matare so waruganze ni igitero gice giteri kimwe nk'igiterano icyogere cy'ingoma ya rwoga muri tari tugende indirimbo igiye gukurikiraho ni indirimbo nasohoye n'amahoro turayigeraho ntarebe munyemerere gatoya sibyo munyemerere gatoya ntumire umukobwa witwa Chris Litt yitwa Christmas indirimbo tugiye gukora niba yikoze akorera ku isumizi indirimbo tugiye gukora ni indirimbo yo gukunda igihugu ifate mu mbabare mwise umukobwa kandi ni umumama ni umubyeyi ni umudamu akorera mu isumizi indirimbo tugiye gukora yitwa Nyegamaye Nyagasenyi niba yikoze ni indirimbo yo gukunda igihugu impamvu turi hano impamvu tubasha kwishima impamvu igihugu gitera imbere ni uko twese dukunda igihugu sibyo hari umuntu ukunda igihugu ahangaha tumurebe ubwo se batazamuye ubwo byabisobanura ko bacyanga se hari abantu bakunda igihugu ahangaha yewe twagiye